Nkamubona nyuma y'iminsi 3. Nza uyu mugore urara mu misa. Shaje urugendo umugore. Urugendo nkoresheje unanyikoreshe. Ibintu ari bigiye gutora. Uyu ni wa mushyitsi nakubwiraga. Uyu ni umushyitsi wawe se? Uramutse. Aje nyirukansa. Acubitira amabuye ngo tugera kujya kureba umushyitsi. Siko titabiye telefone wo ninde rato. Abashyitsi bawe. Yes. Aje kwirukansa. Dore ngo rero ni wa wundi. Oya banza haguruka ngwemo. Oya ngwino ngwemo. Reka kuraho nayo ibintu byawe biri kunyitambika. Ngwamo. Waberana neza cyane neza ntabwo ari ingufu. Ntabwo ari ingufu. Muragusuza kandi umuntu ntabwo urura gutyo. Erega kunda abagore ubwo yabonye kuri mushyara. Oya ntabwo. No kukubwira ntabwo byashoboka ko umbwira ayo magambo gutya gusa wenyine. Njyewe ntirebera nyira amaturege. Ibyo nkubwira ni ukuri. Ni ukuri pe. Gute si ni ukuri gute? Umva. Yewe utekereza. Ikibazo cy'umugabo ntabwo ari ikibazo cy'umugore. Ninjye birya birambye dani. Umugore akakubwira ngo sohoka, none wagaruka ugasanga umugabo mu cyumba cyawe ugakubita. Uretse se rwose ntibababara. Mbabarira. Wowe ntibababara. Mbabarira mbanze nirebere uko nigenza naho ibindi. Urakoze cyane. Nukureba uko wigenza se burya? Reka abashyitsi bakanyongera. Wabazimaniye? Nabazimaniye ariko ngo nukureba uko bigenza ntabwo ari ukurya. Fate karayima. Oya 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 oya. Uretse gatoya ndababwira. Akira n'akabiswi do. Oya oya. Unyereka ikirayi hanyuma ukambwira. Murebe. Ukambwira ukuntu bimeze. Izi ngo zarananiranye. Bindira nawe yagize ibibazo. Amaze kugira ibibazo. Vuga ndakumva kurya mutazabaho. Nende karanira gatera. Byarendera ndabyumva mu nda hari ikigezemo. Umva rero igeze bana nari mfite niko nari meze. Ibi byonyine urangwikiza. Abakaza ni fanta uzane kanyisi. Pako ari fanta. Usara aranywa fanta yarabaye. Oya arabanza uzane ka wajya kunywa kanyanga kera. Nyine arabanza uzane akanyorosha mu muhogo. Ibyo bindi ndabitumiza. Nenda buri kanyasha nanjye ngiye. Akanyanga unzanira amazi. Oya sha bareke umushyitsi akabanza. Reka umushyitsi abanza arya ariko mwabaye. Nabonye ibibazo hose. None se maze kwibwira ibyanjye. Si Kumana mutangiye kurwanira iwanjye bimeze bite? Ntabwo ari ukurwana, ahubwo iyo mwakira umushyitsi mujye mu banzuye tuganire. Ariko mwebwe ntamwe mugira n'isoni y'abati. Singura muhere. Mumere. Ibyanjye y'amaturage uraza ko bimbwira mu kanya. Abadamu b'iki gihe bose barakarishye. Abadamu? Uyu ni umushyitsi cyangwa ari umudamu? Yewe ni umushyitsi. Akandi kantu ni akakuzanye ariko kanyo. Akandi ni impamba uri bujyane. Gateretse hano nubwo. Mama kanyo. Kanyo. Reka mwe ngakukiye. Ndikubaye. Kanyo. Yambaye. Bamushaka. Bamushaka. Umukobwa mwiza shaho. Irya shaho irya ihembe. Si ukurya no kwahira. Nako muryoherwe. Abantu ngaba. Ariko aho yagiye ntabwo yagiye ariko banzi yari urabimarara ari bwaki uraza kujya kumbwira inkuru zawe mu kanya bityo banza arye banza arye si kwatamu jesi ndumu irire turye shana irire ndakubwira ariko ko ufite umururumba nibi wareze umushyitsi akare nuko mwakira abantu iwanyu irya shana kugira ngo ugire umuntu ari uko utagira umubumbyi. Mwavumba no kuburyo bantegura ibintu bimeze nk'ibigegera. Iki ngiki gicuruza hano ngo ni bendera nacyo ni ikigegera. Waretse umushyitsi wanjye akarya ariko kumwishyura amafaranga yanjye. Era muri aya nangahe? Aya nangahe? Ni ukuvuga ko nta mafaranga mfite singaya ndakwishyura niba sezeranye. Ibi byo byabavugishije navugishwa gusa kubera indambi ariko wajya ureka ugakora ubucuruzi ufite imari wajya ureka ubuntu bw'ubuhahare. Nguma aho ngaho uringegera gusa ntabwo uri aho uzagume hano umwaka wose none ni 2021 uzagume hano uzabeho na 2025 uri muri iyi muri ibiganiro nyine irya sha shonaho ariko uyu nawe ntabwo ari gusa ariko se ibintu byaho. Ugiye gutamira se. Uyu ni nakagegera kabyaza. Kandi uri kurira mu bitaro. Utamuzimanira akaba ari nyumuzimane ko nzanye bendera yikoreye wowe waje wikoreye. Uri kurira mu bitaro. Uzajye mureka bugegera di. Mubamubwire Kanyo. Yaburetse. Kuva nakumenya. Mumeze kimwe. Kuva twamenyana. Njya buhoro buhoro. Reka wowe muzanira kandi kantu. Ngaka. Akira. Kameze ka Ukaristia wakabonye? Shozaho. Turebe. Mtu ndarya naende kurya mukanya. Oya oya. Oya bose gatoya ndakubwira. Ndakubwira. Niba abashyitsi ntabwo ari beza. Mugomba guha umushyitsi umutekano. Abashyitsi nk'abo ntabwo ari beza. Bangiza n'irongorwa bagatungura adashaka umugabo. Nzi ko nta mugabo ufite ariko uyu nguyu bikasha baramwirukanye. Uyu se yakumaririye. Ndabona ngaha mubwire rero. Uri manyiranye? Waza nkakurongoza uyu nguyu ukajya umwiba. Nkaboneraho nawe. Ntabwo ari uko nk'uko byagenda. Wabigenza ute? Wazi ko utoroshye? Ntabwo ari uko nk'uko bimeze. Aka karaguherekeza. Ako nako gatereka aha ngaha. Oya. Banza urye ibyo ngibyo bibahe. Do. Nabya bindi byari barabirangije. Nyine agomba kubirangiza se niba utabirinda neza. Tereka hano nyine ndabigucungira. Yihorere turajyana mu rugo. Ariko hariya nkora uriya mugore nawe yigize akantu kakoye. Ntabwo aba mu rugo, njye wabaye nyir'urugo njyenyine, njye utuye mu rugo. Ntanakora, ntateka, araza nkamugaburira yarabyibushye angana n'akamasa ka gomine. Ko bibaye bikeya? Niba bibaye bike reka turebe ukuntu nagusezeraho nawe nkujyane mu rugo handi nkora. Wongere urye. Watumizaho ibindi. Wongere urye nyine se ko inda ye mu cyaro yarabatanye. Wagiye kuba wajya mu cyaro inda yaragutanye pe urarya gutyo nk'ingunguru urumva ibiryo bizaboneka. Dore disi amaso ye. Uzabuzwa n'iki se kuboneka? Ndebera di amaso ye. Uzabuzwa n'iki se kuboneka? Aho bihingwa haracyahari nta kibazo. Wari umuganga ujya guhinga. Akazi kose ni akazi. Kazi ni kazi. Yewe. Reka mujyane ngaho urangiza ako kantu kawe tugende nabwo nkagufasha. Mukuru ngo wakaruka. Ariko se ntakaruka kandi reka nshuti. Ninjye ubiguhaye. Washyira aha, shyira aha. Shyira aha ngaha ku kantu. Oya oya. Rero ufite n'ubutindi. Ibyo bintu ukoze warahindutse we. Ntabwo ari byo. Iyo uzi Imana yumvise urabubaha n'ibyo wamuhaye. Ariko waribwa. Mwimana shushu kubera ibirayi nkuguriye. Ahubwo se wandaza mu rugo. Oya, ntabwo ibyo ngibyo biri. Ntabwo ushaka. Cyo kuzazana ibindi biryo nirire, cyo kuzana ku meza ari nyinshi. Yewe data we wino. Yisinda ni ingarisi, uri ingarisi pe. Ahubwo uri n'ingarame. Yewe data we, nuko mwabaye. Kakwirwa bavugaga mu kanya. Nubwo bavuga impunzi, wowe urarenze ahubwo urenze impunzi. Impunzi nizo zivuga zifite inzara. Ukajya kumva hariya hirya ngo bafite inzara ariko wowe urarenze. Ni ugufatanya sosiyete ikomeye kabisa. Rangiza. Ariko ntukajye uvuga ngo dore uyu mugabo rero niba ushaka abagabo. Uyu mugabo mureke, uyu bendera. Uzaza ufite umugambi wo kugira ngo tuzibe. Umugambi wo kwiba ntabwo nawe ujyamo. Ni nawe uba ujyamo. Uzarare rimwe kabiri gatatu ugende gusa ntacyo ubonye. Uyu nguyu aribwa pe. Ni umuntu wibwa cyane ni n'igicucu. Ushobora gukoresha ubundi buryo ariko utibye. Ubwo buryo rero uzakoresha. Ushobora gukoresha amaboko. Yego, ukayafata gutya. Ushobora guhinga. Yego, ugakoresha n'amaguru ukiruka. Ushobora kwiruka. Ugakoresha n'umuntu ukamubeshya. Tugenda. Bende. Ngo zana ibindi. Ibindi nta bindi. Ariko bakiri imyanda yawe. Umva rero. Kwihanaguza. Zana nihanaguza. Akira bende. Fata. Genda. Kuki utanyishyuye? Wahoze nyirata ngo ufite amafaranga ugiye utaranyishyuye. Reka mbanze nganire umushyitsi hanze kuko niwe ari afite. Agafanta. Oya na. Utajyana ivide y'abandi ariko. Shyira hano. Oya oya ye. Hari gasigaye. Ningegera bende. Yewe mbonye umushyitsi n'ingegera. Nasi umugore. Ntabwo ari umugore. Ntabwo ari umugore. Uramushaka wiki? None umva ngo wari usigaye umeze gutyo. None urasigara ku ruhu gusa. Ndabanza mubonje mugwe inyuma nzi kukunda abagore. Wowe se ubangura kwirirwa birukanga inyuma. None urapfuye nuraye. Yewe haba we. Nako wari ufite kose karagiye. Cyendaga po. Ujye ubazana buri munsi mbatware. Njye bendera se nubizi. Cyenda we. Kwenda uko wowe. Ariko ye hano nsigaye njye ngasahura. Ariko ndabona ari bishyashya sinzi ko nabivuga. Barese nyiranye. Uru ni urugo rw'injiji gusa. Urugero akunda abagabo. Ariko sinzi ukuntu ndi kubibona. None se aha ngaha niho bambwiye muri etaje. Bambwiye ngo usigaye uba muri etaje amagambo menshi cyane. Warese nanjye ko nirariraga se cyagiye kugira ngo ndebe ukuntu nindyaho. Ariko urasetsa ngaho karibu. Yewe kugira ngo ni ibi. Hano niho muzuko. Kada. Hajya nje ntabwo uzi ko witwa Nyirankende Marie Louise? Oya ntabwo ayo mazina ntabwo njyewe nkiyitwa. Witwa Nyirankende? Ntabwo gutyo ntabwo ayo mazina njyewe ntiyemera. Njyewe mfite andi mazina mashyashya. So wagaruka mu mujyi ukazana ayo mazina ashaje. Ariya atuma abakerarugendo baza kutureba. Oya ntabwo ndi ingagi. Reka ye. Abo ndi imwe nazo. Hanyuma se ko numvise ngo ufite umugore w'ikizungerezi ari hehe? Ako wagiye ureka kuzana ibintu by'ubusuku. Niko nabyumvishije ntabwo mbizi. Yambwire ari ingagi nawe nigikije amafaranga menshi.